Twakoze imirimo ntari gukora, jewe umwana w'umuntu ntari gushobora. Wakoze imirimo ntari gukora, yewe umwana w'umuntu ntari gushobora. Amen. Yesu nashimwe cyane. Uwiteka, umuririmbyi araririmba ati: "Uwiteka yakoze imirimo ikomeye ntari gukora." Imana yacu nishimwe cyane, haleluya. Mwene data, ufite ibyo Uwiteka Imana nawe yagukoreye utari gukora, ibyo umuryango wawe utari gukora. Nanjye mfite ibyo Uwiteka Imana yankoreye, ibyo umuryango utari gukora, Uwiteka arabyikoreye. Yesu nashimwe. Kandi igitangaza cya mbere Yesu yakoze ni uko yatwikorereye ibyaha. Imana itugirire neza, akemera kuducungura, akemera kudukunda, akadukura mu isayo y'ibyaha, akadukuruza ubugwaneza bwe. Imana yacu nishimwe cyane, haleluya. Yesu nashimwe. Imana yacu ntihabwe icyubahiro. Data wa twese nakomeze gushyirwa hejuru. Bene data rero, Imana yacu nishimwe. Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'Itangiriro, ibice byaho 12 n'umurongo waho wa 2. Reka twumve icyo Uwiteka ahatubwira mu izina rya Kristo Yesu. Aravuga ngo: "Nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe, uzaba umugisha, kandi nzaha umugisha ukwifuriza umugisha, kandi nzavuma kandi uzakuvuma nzamuvuma, kandi muri wowe niho imiryango yose yo mu isi izahererwa imigisha." Yesu nashimwe cyane, haleluya. Iri jambo riraza riherekeza iyi korasi ivuga ngo: "Yakoze imirimo ikomeye ntari gukora, y'umwana w'umuntu ntari gushobora." Imana itugirire neza, haleluya. Uku rero iri ni isezerano umukozi w'Imana Mose yahawe, Yesu Aburahamu yahawe. Yesu atugirire neza cyane. Aburahamu ngo yari atarahindurirwa izina, yari akitwa Aburahamu. Imana itugire neza. Kandi icyo gihe yari ataranabyara. Imana yacu ni ishimwe, haleluya. Imana yacu ni nziza. Nuko Imana irangije iramubwira ngo: "Genda uve mu nzu kwa so, usige imiryango yanyu, niwarangiza ujye ku musozi nzakwerekaho." Imana itugirire neza kandi Yesu atwiteho. Iramubwira, imuhereza isezerano rikomeye, iramubwira ngo: "Nzakugira ubwoko bukomeye, kandi muri wowe," haleluya, "niho amoko yose yo mu isi azahererwa umugisha." Imana yacu nishimwe cyane. Wibuke yuko yari atarabyara, wibuke yuko yatukwaga ko ari ingumba, wibuke yuko yatukwaga yuko mbega yari afite igisuzuguro yuko atarabyara. Ariko Imana yari imufiteho misiyo yuko azahinduka ubwoko bukomeye, akayobora ubwoko bwa Isiraheli, kandi umuryango wose ukitirirwa, umuryango we wose ukazaba uri kuvugwa mu mateka muri iyi minsi ya none. Imana ihabwa icyubahiro, haleluya. Irangije rero yumvira Imana, aragenda, asiga ibigirwamana byo kwa Setera, aragenda. Mu rugendo umuntu ajya ahurayo n'ibikomeye, ashobora kwicwa n'inzara, ashobora kwicwa n'inyota. Imana itugirire neza. Ariko Imana yaje gusohoza icyo Imana yamubwiye. Data wa twese nahimbazwe, haleluya. Ndashaka kuvuga ku ijambo ryitwa gukomera mu masezerano y'Imana. Yesu nashimwe. Komerera mu masezerano y'Imana. Icyo Uwiteka Imana yakubwiye ntikizahera, naho cyatinda ntikizahera. Ntikizagira gute? Ntikizahera. Imana yacu ni ishimwe. Haleluya, haleluya. Ndashaka kukubwira ngo komera mu masezerano Uwiteka Imana yaguhaye. Imana yakubwiye ko izakugira ukomeye, ariko uyu munsi wa none uri kubona uri guteseka, uri mu bukene, uri kwangwa. Imana itugire neza. Uri kwiga ugatsindwa, ariko ufite isezerano yuko Uwiteka Imana azakugira ukomeye. Nubwo ubona ukennye, nubwo ubona ushonje, nubwo ubona wambaye ubusa, komera ku ijambo Imana yakubwiye, komerera mu masezerano Imana yakubwiye, ahubwo usenge aho kugira ngo usubire inyuma, aho kugira ngo ucike intege, avanse utere intambwe ugane ubwira Yesu uti Uwiteka ntabara. Yesu nashimwe cyane, kandi ukomeze kugira umwete wo kumvira Imana, we kuvuga ngo n'ibya mbere ntiwabishohoje. Ndajya nkubwiye ngo wasezeranijwe n'umugabo ukomeye kandi utajya wivuguruza. Imana yacu nishimwe. Mwene data rero tuzi ko Aburamu yahinduriwe amateka, ahindurirwa n'izina, kandi aba se w'abana. Imana itujye Sara nawe ahinduka mama w'abana. Imana ishimwe, Imana yacu ntihabwe icyubahiro. Uyu munsi sinzi umusozi uriho, turazi neza yuko Aburamu yageze igihe ngo atinda kubona urubyaro. Sinzi uyu munsi umusozi uhagazeho nawe ukuruhije, ari kwibuka amasezerano Imana yakubwiye. Haleluya. Weguranwa n'agahinda ko mu Egiputa, weguranwa n'amaganya, weguranwa n'ubwigunge. Reka nkubwire ngo wasezeranijwe n'umugabo ukomeye, ariwe waremye ijuru n'isi. Imana itugire neza kandi aje kubisohoza. Umwami Imana akomeze kubagira neza, akomeze kubaha umugisha. Uwiteka Imana akomeze kuganza imitima yanyu kandi abahe amavuta y'Umwuka Wera. Nimukomere. Amen.